Ariko mandebera, ibirayi byashize, akawunga kashize, umuceri washize, none nta kintu kirimo. Akubona ko no mu ijage nta kirimo. Uzi ko ibigabo nakunda nkihana kubera wowe, ariko Mana, ntubizi ko natugwaga n'ibigabo nakuraga. Data, wambabariye ukongera ukaba ibindi bigabo koko, nkongera nkarya. Reba maze gusonza kubera ko nta bigabo nkibona ngikura. Ariko Mana, ndagushimye ko uri umukozi wo mu gahanga, ndagushimye ko ugiye kuba ibigabo nongera nkabikura. Mana, urakoze, urakarama, urakoze kuko bimpa. Amen. Umutima wanjye urananutse, ibibazo bimbanye byinshi, imisozi ni miremire, ntagufite nk'umwungeri wanjye ntacyo nakora, ntaho nagera. Yesu, akazi baranyirukanye, ntacyo kurya mfite. Yewe Uwiteka we, iki gitondo numva nshaka kubona mu maso hawe, undengere. Akazi karabuze kandi sinshobora gukora ibyaha kugira ngo mbone icyo kurya. Niwe niringiye, niwe mpanze amaso, niwe bwihisho bwanjye, niwe bwugamo bwanjye. Ndakwinginze kugira ngo untabare, unkure muri ano menyo y'abasetsi. Uwiteka ndengera, ntegereje kugirirwa neza nawe Data. Amen. Baramutse. Namutse sinamutsuye. Gusa ubona ano masaha ageze he ntaranarya. Basi ngwino dusome ijambo. Senga ijambo ry'Imana wenyine kandi usome wenyine. Ndasoma ijambo ry'Imana se kandi nshonje? Mukunda rwirwa rwungara gutya rwicaye nta kintu rumaze ruzi gukora. Ejo riraga amafaranga nayasheje ari noze nayatse, ntabwo ari Kalisa nayatse. Ukwezi kumwe mvuye ku kazi, ubwo nicyo kigiye gutuma untuka? None ko umaze ukwezi kumwe uvuye ku kazi, bivuze ko wazanye umuceri mu nzu, wazanye kawunga se? Ni ukubona rungana gutya ruraba ruturamye ruryamye nta kintu ruzi gukora. Siko niwe wambwira ayo magambo. Basi se ngaho, basi nshakira umukiriya wa kano Aha safa. kano gatelefone nyine, ubundi baduhemo amafaranga duhahe. Okay, ibyo ndabyumva, genda uyigurishe nyine uzane nirire. None Umukiriya se basi uramubona? Jewe se genda uyigurishe uhahe uzane njye. Icyambere ni uko ndya, icyambere si uko ubona umukiriya. Okay, icyo nicyo nanjye nashakaga. Icyambere ni uko ndya, icyambere si uko ugurisha telefone ukeneye gukorera. Ntawongera kugira umutima wawe. Reka Imana izaturengera. Gusa umaze kurengera kangahe? Ntabwo wari buhere nyaho mu buriri, ntabwo wari buhere nyaho mu buriri, wari bwarye kitakurengera ngo ijye mu isafuriya yiteke ize turye. Akumwereka ko naherutse usenga Imana, noneho wabaye. Ase wasenga Imana iri kugutema amara? We ntabwo uri kumva iyo nzara ariko mfite. Ijambo ry'Imana riravuga ngo mu bibaho byose duhore dushima. Shima wenyine. Noneho inzara irakwishe utangiye. Shima wenyine, njye nta time ufite yo gushima. Alo. Amakuru ni meza. Oya. Bimeze bite? Mbonye akazi. Imana ishimwe we, mbonye akazi nuko. Umva, hahandi nari naradepoje. Barampamagaye ngo ejo nzajya kubona. Imana urasubiza. Isengesho ryanjye rya mu gitondo waryumvise. Umva we, mfasha. Mbonye akazi wese. Mana, nagushimira gute? Sindakubyinira. Ariko umushahara wa mbere nzata ntabwo icya 10. Siko mbona utishimye.